Iyi si turimo nubwo ibabaza, ibibazo bikaburirwa umuti, tugira ibyiringiro mu mutima kuko hari umunsi wo kuruhuka. Iyi si turimo nubwo ibabaza, ibibazo bikaburirwa umuti, tugira ibyiringiro mu mutima kuko hari umunsi wo kuruhuka. Twese tuzasa nawe naboneka niba tumwiteguye ubu by'ukuri. Imibiri n'ubwiza tuzambikwa, tuzaba dusa n'uwo Mucunguzi. Twese tuzasa nawe naboneka niba tumwiteguye ubu by'ukuri. Imibiri n'ubwiza tuzambikwa, tuzaba dusa n'uwo Mucunguzi. Hirya y'imiruho hari ubuzima ubw'Umukiza yaduteguriye. N'ugeragezwa ukanababazwa, ihangane nibwo uzagororerwa. Hirya y'imiruho hari ubuzima ubw'Umukiza yaduteguriye. N'ugeragezwa ukanababazwa, ihangane nibwo uzagororerwa. Twese tuzasa nawe naboneka niba tumwiteguye ubu by'ukuri. Imibiri n'ubwiza tuzambikwa, tuzaba dusa n'uwo Mucunguzi. Twese tuzasa nawe naboneka niba tumwiteguye ubu by'ukuri. Imibiri n'ubwiza tuzambikwa, tuzaba dusa n'uwo Mucunguzi. Nubwo umubiri wawe wakorwaho, hirya y'uru rupfu hari ubugingo. Komeza ugundire ijambo yavuze: hahirwa abapfira mu Mwami wabo. Nubwo umubiri wawe wakorwaho, hirya y'uru rupfu hari ubugingo. Komeza ugundire ijambo yavuze: hahirwa abapfira mu Mwami wabo. Muri bo harimo kudapfa, n'abamwakira bafite kudapfa. Iby'igiciro kuba mukorera, bazimana nawe by'iteka ryose. Muri bo harimo kudapfa, n'abamwakira bafite kudapfa. N'iby'igiciro kuba mukorera, bazimana nawe by'iteka ryose. Muri bo harimo kudapfa, n'abamwakira bafite kudapfa. N'iby'igiciro kuba mukorera, bazimana nawe by'iteka.